بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود في كل اللسان، المعبود في كل الزمان، لا يخلو من علمه مكان، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز المتقون الطائعون. يقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. عباد الله، tubanje gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, Imana yihariye ubumana ishobora byose mu bihe byose. Yo yonyine niyo yo kwambazwa, yo yonyine niyo gusingizwa, yo yonyine niyo gushimirwa mu bihe byose. Irihagije ntikenera umufasha, irashoboye ntishobozwa, iratanga ntihabwa, yo ubwayo irihagije kuri buri cyo cyo cyose mu biriho. Niyo yahanze isi n'ijuru bagaragwa Allah, nta wundi wo kwiringira uretse we, nta wundi wo gusabwa uretse we, nta wundi wo gutakambirwa uretse we. N'uwamwiringiye bagaragwa Allah kafahu, uwamwiringiye Allah subhanahu wa ta'ala aramuhagije. Allah mu Qur'ani arabitwibutsa tubwira ati: alaysa Allahu bikafin abadah. Ese mubona Allah adahagirije gukemura ibibazo by'umugaragu we ngo bikemure byose aho byakavuye bikagera? Nta kure mugaragu wa Allah atagukura, nta na kure mugaragu wa Allah atakugeza. Iringira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kuko kumwiringira nizo mbaraga zonyine bagaragu wa Allah. Ivuga igomba kundanganje nawe mu buzima bwacu bwa buri munsi ni la hawla wala quwwata illa billah. Nta mbaraga, nta bushobozi, nta mayeri usibye ibyo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uwo Allah yateye inkunga hari ubwo yibwira kariwe ku giti cye, uwo Allah yahaye ubushobozi hari igihe yikomanga mu gatuza. Ariko mugaragu wa Allah, subiza amaso inyuma bagaragu wa Allah, abahawe nkawe ni benshi, ndetse n'ababashije gutunga byinshi barahari nkawe. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala yagiye abasimbuza ibindi binyejana. Ntabwo igikomeye ari uko Allah yaguhaye, ahubwo igikomeye n'uburyo witwaye mu byo Allah yaguhaye. Amahoro n'imigisha n'ibisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, intumwa yuko yitanze ukuri ko kwitanga bagaragu wa Allah, igatanga amagara n'amagana, igambiriye kuba ya wowe warokoka. Wowe aho waba uriho hose yiyemeza kuba yahungishira idini kugira ngo ribashe kuba ryakugeraho. Haranira kutazimangatanyiriza urumuri rwa Allah subhanahu wa ta'ala mu maso yawe ngo kuba rwarakugezeho, maze ntubashe kuba wagira impamvu yo gutuma runajyana ku bandi. Agura amarembo bagaragu ba Allah, urebe niba babiri batatu bashobora kurokoka ku bwawe, nk'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yitanze itanga buri kimwe cyose kugira ngo uyu munsi ubashe kuba warokoka. Amahoro n'imigisha nibigwire kandi bisakare ku bamubaye hafi, bakiyemeza kumutabara bayitanga mu buryo bwose bushoboka, bagatanga imitungo, urubyaro ndetse n'urushako, biyemeza kuba barokora idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Turavuga abasahaba, abaje nyuma yabo n'ababakurikiye, natwe twese insha Allah ta'ala igihe cyose tuzakomeza gukomera kuri uku kuri, tukiyemeza kwitanga mu kuri uko kwitanga, natwe amahoro azakomeza kutubaho ndetse n'ibinyejana bizaza nyuma yacu insha Allah ta'ala. Bagaragu ba Allah, ndabagira inama nkennye kubarusha yo gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uwatinya Allah subhanahu wa ta'ala ibibazo bye byamaze gukemuka, kuko Allah yapfundikiye ipfundo rikomeye, arishingiraho ubuzima bw'ikiremwa muntu hano kuri iyi si, anabugira impambi ikwiriye yo ku munsi w'imperuka. Allah mu Qur'an aratubwira muri suratul Naba'i aya 31 aratubwira ati: inna lilmuttaqina mafaza. Mu by'ukuri abatinya Allah niyo bagize intsinzi mu buzima bwabo bwa buri munsi. Nanone kandi bagaragu ba Allah tugira inama yuko impambi ikwiye twazahingukana imbere ye nta yindi impamvu uretse kumutinya bagaragu ba Allah. Maze Allah aratubwira muri suratul Baqara akatubwira ati: watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ngo ngaho ni mushaka impamba, ariko impambi ikwiye no gutinya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ngaho ni mu ntinye yemwe mufite ubwenge bagaragu ba Allah. Khutba y'uyu munsi bagaragu ba Allah, tugiye kuganira ku bwitange budasanzwe, tugiye kuganira ku mateka adasanzwe yaranze intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Naho guhera nta handi bagaragu ba Allah, muze kunyemerera dukorana urugendo rutoroshye. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yari igiye guhindurira isi amateka, urugendo rwa hijra, urugendo rwo kwimuka. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iva mu gihugu cya Makka
cyari cyuzuyemo ubugome, cyari cyuzuyemo ubuhakanyi muri icyo gihe, yerekera mu gihugu cya Yathrib, aricyo cyaje guhabwa izina rya Madinatul Munawwara, umujyi mutagatifu w'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nibyo koko bagaragwa Allah, abasahaba bakimara kwinjira kuva intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari imaze guhabwa ubutumwa, imaze kugira imyaka 40, abasahaba batangiye gutotezwa umwe kuri umwe, buri wese ugerageje kugaragaza ubuyisilamu akabasha kuba yabizizwa. Bamwe muri bo bagaragu ba Allah barishwe, abandi muri bo baratotejwe, abandi muri bo bagaragu ba Allah bashyizwe kure y'imiryango yabo, abandi bamburwa imitungo yabo, na buri umwe wese wari ufite ijambo muri icyo gihe yagerageje kuhohotera uwo ari wese wari umunyantege nkeya muri icyo gihe bagaragu ba Allah. Abasahaba basimburana mu gutotezwa. Bilal bin Rabah akurwa ku manywa y'ihangu mu zuba ritoroshye, ashyirwa hanze bagaragu ba Allah, maze abana bagenda bamukurura mu mujyi wose bamuzengurutsa bagaragu ba Allah. Ni cye cyaha baziraga bagaragu ba Allah, wama naqamun, nta kindi babahoraga usibye kwemera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ntagarabo bagaragu ba Allah gusa, subira mu mateka urebe ibyo abanditsi banditse ku mateka y'abasahaba bagaragu ba Allah. Ubuzima bwacu turimo bw'umunezero bufite ibitambo byinshi bagaragu ba Allah. Uyu munyenga w'idini turimo kuri uyu munsi, hari ababaye isaso bagaragu ba Allah, baba n'imisingi yibanze, bemera gutukwa, bemera gukubitwa, bemera gutotezwa, kugira ngo nge namwe bagaragu ba Allah tube turi muri ibi byishimo nge namwe dufite, tube tungana muri ubu buryo tungana. Ubuislamu bwatangire ku bantu mbarwa bagaragu ba Allah, ubuislamu butangira mu bwihisho mu myaka 3 bagaragu ba Allah. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ubwo yarafashe rumwe mu rugo rw'abayisilamu rw'umuyisilamu witwaga Arkam bin Abi Arqam, arugira maqam, arugiraho guhurira hibanzeho kugira ngo baganire ku bigendanye n'idini ryabo. Uwo ari wese akaza bwihishwa bagaragu ba Allah, nta n'umwe ushaka kugira ngo amubone, atifuza ko hari uwamukebuka ngo amenye ko kari kanaka, akaza yihishaje kwiga imbere y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Naho uyu munsi bagaragu ba Allah turi tayari kuvuga, kwerura, kuba twatangaza iri dini bagaragu ba Allah, mu gihe abasahaba ko kubitiro bitari biborohe. Ntabwo byagarukiye aho ngo bagaragu ba Allah. Ubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yarigeze mu mwaka wa 10, yaje guhura n'agahinda katoroshye bagaragu ba Allah, maze muri uwo mwaka bagaragu ba Allah intumwa y'Imana iwita amul huzn, iwita umwaka w'agahinda. Kubera iki bagaragu ba Allah? Ni nyuma y'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari imaze gupfusha umugore wayo Khadija binti Khuwailid, anapfishije se wabo witwaga Abi Talib. Aba bombi bagaragu ba Allah bari inkingi nyamwamba yo gutuma intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ikomeza kunemeka, ikomeza kunezezwa n'ubuzima yari irimo, hamwe n'ubwo abasahaba bandi bahuraga n'ibigeragezo. Uwo mwaka bagaragu ba Allah intumwa y'Imana imaze gupfusha aba bombi, ibyaga makuba gahinda byatangiye kugaragara mu buzima bw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Intumwa y'Imana ifata icyemezo ku nshuro ya mbere yimukira ahantu hitwa Taif. Igeze Taif bagaragu ba Allah bayitera amabuye, iterwa n'abana n'abasazi, bayirukanka inyuma. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam irahunga kugeza nubwo yasomye idwitoroshye bagaragu ba Allah, iravuga ati nyagasani Imana, ila man ittakilani, ninde wundi unyerekaho, ninde wundi unyoherezaho, ila ba'idin yatajahamuni, ese ya Allah uragira ngo nsanga aba banyamahanga biyemeje kuntera amabuye hafi yo kunyica, au ila qaribin, cyangwa se ngumane n'aba bacu bene wacu banyihakanye ukaba warabahaye imbaraga kuri njyewe, nihe handi ya Allah nahungira. Amaze kuvuga ayo magambo bagaragu ba Allah, Allah yohereza abamarayika baje kumuhumuriza, banaza gusezanya intumwa y'Imana y'ikicari bategeke bari bugikore. Nibwo intumwa y'Imana bayibwiraga bati tegeka ibyo ushaka, ndi Jibril, ndi kumwe n'umumarayika ushinzwe imisozi, amateka nawe urayazi, ngaho mbwira tubakorera iki. Intumwa y'Imana bavuga ati da'uhum, mubihorere, wenda hari mu migongo yabo hazava abantu bazanyumva bakanyemera. Uwo ni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bagaragu ba Allah intumwa y'Imana yagarutse mu gihugu cya Makka, itotezwa riratangira, itotezwa rirushaho kwiyongera bagaragu ba Allah, kugeza ubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari iri kuri Ka'batu Sharif, iri ku nzu y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, igiye sujud. Maze Abu Jahli ndetse n'abandi baba bari kumwe nawe bazana bagaragu ba Allah amayezi, bazana bagaragu ba Allah umwanda, bawujugunya ku ntumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Intumwa y'Imana iri sujud, Fatima arabireba umukobwa we, agahinda karamwica, azana imbaraga uko yarashoboye, aza kurokora intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, agasuzuguro bari batangiye kwisuzugura kuva icyo gihe. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam nibwo yatangaga uburenganzira abasahaba batangira kugenda bimuka. Umusahaba wa mbere wimutse bagaragu ba Allah ni umusahaba witwa Abu Salama. Abu Salama igihe yimukaga arimo ava mu gihugu cya Makka yerekeza mu gihugu cya Madina, abantu be bo mu muryango we baramwitambitse,
baramubwira ati nta hantu dutwarira umugore, niba ushaka kugenda wowe genda ku giti cyawe, ariko ntushobora kuba watugenera umugore. Umukobwa wacu muturekere, twebwe twaramuguhaye, tuzi neza kuzaturana natwe, none wiyemeje kuduhunga, genda wenyine, ariko umwana wacu nta hantu mujyana. Bagaragu ba Allah, Salama asigarana n'umwana we Anas bin Malik, icyo gihe asigarana n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, banga yuko yakomezanya n'umugabo we ngo bimuke bajye mu gihugu cya Makka Madina. Kuri icyo gihe bagaragu ba Allah, ntabwo byagarukiye aho ngaho Abayisilamu. Abu Salama amaze kugenda asize umugore we Salama ari kumwe n'umwana mutoya. Muri ako kanya bagaragu ba Allah, bene wabo w'umugabo baje kwambura Salama umwana wabo. Babwira ati reka shwida, niba udashaka gusanga umugabo wawe uraduhereza umwuzukuru wacu. Umuryango bawutatanya muri ubwo buryo butatu bagaragu ba Allah. Umugabo ajya i Madina, umudamu asigariye iwabo, umwana bamujyana i Makka. Ariko nyuma yaho bagaragu ba Allah yaje gutanga nusra, bongera umudamu we aza gusanga umugabo we mu gihugu cya Madina. Uko niko abasahaba batotejwe mu buryo butandukanye bagaragu ba Allah, biza no kugera ku ntumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Agahinda karayica, icyo gukora ntacyo gukora ifite, yibaza ikiri buze gukora, ishaka kugenda, ariko Allah ntabwo rero yamuhaye uburenganzira bwo kwimuka, paka Allah subhanahu wa ta'ala aza kuza gutanga uburenganzira. Ariko umugaragu wa Allah, ubwo burenganzira kugira ngo butange byari byagenze bite? Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ubwo yari Maka itotezwa, itegereje uburenganzira kugira ngo nayo yimuke, isanga abandi basahaba yarohereje mbere bari barageze i Madina bayiteguye. Muri abo basahaba bagaragu ba Allah harimo Mus'ab ibn Umayr, uyu nguyu intumwa y'Imana yaramwohereje mbere, ndetse harimo na Abdullah ibn Maktum, bari baragiye mbere ngo bajye gutegurira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam. Abo barabibanze bari bahagarariye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu gihugu cya Madina. Intumwa y'Imana ku munsi umwe bagaragu ba Allah, umunsi wasaga nk'aho ari umunsi wayo wa nyuma wo kubaho kuri iyi si, kuko mu maso y'abantu hari igihe baguha igihe cyo kuramba, bakanaguha n'igihe cyo kuba warangira. Ariko bagaragu ba Allah, iteka ry'Imana ritari ryaba kwemezwa nta cyari cyakubaho. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana, vuga uti mu mutima wawe ngo nta cyatubaho Allah takigennye. Wallahi isi yose niyo yakwiteranya kugira ngo ikwambura ubuzima, ntiteze kubukwambura Allah atari yabikwandikira. Wallahi isi yose niyo yakwiteranya kugira ngo iguhereze ubuzima, Allah yamaze kubukwambura, nta ushobora kuba yasubiza icyo yawe, nta na kimwe bashobora kuba bakora. Ako kanya bagaragu ba Allah, inama y'igitaraganya iterana mu nzu yitwaga Darun Nadwa. Ahangaha niho haberaga inama zikomeye mu gihugu cya Makka, maze baraterana bagaragu ba Allah. Muri bo haza kuzamo umusaza, nawe waruje mu bwoko, waruje ahagarariye abandi, ariko bareba basanga umusaza ntibamuzi. Maze Abu Jahl aramubaza ati ya Sheikh, ye wa musaza we, ko tukureba tukabona tutakuzi, wo turutse hehe? Arabwira ati ana Sheikh minan Najdi, nge ndi umusaza ukomoka mu bwoko bwa Najdi, naje kwifatanya namwe mu nama kuko nabonaga iyo nama ari inama y'ingenzi, ntagomba gusigara mu bagomba gusigara. Bagaragu ba Allah, uyu musaza yari nde? Bagaragu ba Allah, uyu musaza yari Iblis, nawe waje kuza kwitabira inama y'ikitaraganya, inama idasanzwe mu buzima bw'abasahaba bw'abantu b'Imaka. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yo ntagize ibiri kuba, inama yateranye, baranje baza kujya inama. Bagaragu ba Allah batanga ibitekerezo. Wa mbere avuga ati twe ndabona kugira ngo twirinde, yani dukiranuke na Muhammad, kugira ngo nibura tubashe kuba twarinda inabi y'uyu mugabo, tumufate tumufunge. Iblis avuga ati oya, cyo ntago ari igitekerezo cyiza, kuko nimuramuka mufunze bene wabo bazaza gutera urusaku hano, bongere bamubohoza agende. Wa kabiri avuga ati okay, gifite igitekerezo kindi gitandukanye n'icyo wa mbere, jewe ndabona icyiza ari uko bagaragu ba Allah twamufata tukamwirukana mu gihugu akajya kugwishyanga. Iblis aravuga ati mwaramuka mumwirukanye azagenda, ururimi rwe muraruzi, ntihazabura abamuyoboka, maze azareme igisirikare kiza kubarwanya, n'ubundi muzasanga ntacyo mwakoze. Maze Firauna hadhihi al-umma, maze Farawo w'iyi umma bagaragu ba Allah, Abu Jahl atanga igitekerezo kidasanzwe. Aravuga ati ndabona ibitekerezo byanyu ntago mbyumva neza, nanjye igitekerezo numva twakora naqtuluhu, tugende tumwice. Allahu akbar. Wa Islam, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam igeze ubwo bene wayo bavukanye nayo, bareranwe nayo, babonaga ari inyacyubahiro, bari baramwise Sadiqul Amin,
umunyakuri w'umwizerwa bigeze ku rwego bagaragu ba Allah umwe mu bagabo ahaguruka akabwira abagenzi bakabwira ati ndabona tugomba kumwica n'uburyo bwo kumwicamo n'ubuhe ndazi neza yuko nimuramuka muvuze ngo kanaka mwice muri buze kuza kuvuga ngo kanaka twebwe muzabyitirira reka mbahereza igitekerezo aranje abahereza igitekerezo kidasanzwe bagaragu ba Allah aravuga ati buri bwoko bugende buhitemo abagabo 11 aho umugabo umwe muri buri bwoko kubera ko muri ubwo bwoko bwari bwaje bagaragu ba Allah Banu Hashim ntabwo bigeze bitabira iyo nama kubera ko inaho intumwa y'Imana yakomokaga baravuga bati tugende duhitemo umugabo umwe muri buri bwoko w'umunyembaraga tumuhereze inkota ityaye niturangiza abagaragu ba Allah tuze kumuzana ku muryango intumwa y'Imana nijya gusohoka kwa kundi yari isanzwe isohoka tuyatakira icyarimwe tuyikubitira icyarimwe maze amaraso ye azabura abayabazwa Banu Hashim nibashaka kuvuga ku maraso y'intumwa y'Imana tuzababwira tuti noneho ko twese ubibona ko twabigize mu ruhare tubabigenza dute nibwo tuzavugana dushireho igiciro runaka tubahereze igiciro runaka bigendanye nuko barababisabye tuzonya twikusanya icyo giciro tukibone ariko tubashe gukemuka intumwa y'Imana bagaragu ba Allah iki gitekerezo nicyo Iblis yavuze ati ni'mar ra'i mwabaho mutekereje bizima icyo gitekerezo nicyo tugomba kubahiriza baragenda bagaragu ba Allah bafata muri buri bwoko bahitamo umugabo umwe muri bagabo babonaga bintarumikwa bamuhereza umupango utyaye maze baza guhagarara ku muryango w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam kuri ayo manywa bagaragu ba Allah yasamanura aya eje kuburira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam Allah tujya muri suratul Anfal aya 30 Allah tujya ati وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين ngubwo bajaga imigambi ubwo bari mu nama baje imigambi abahakanye bavuga bati tumwice abandi tutumugwisha ishanga abandi bati tumufunge wayamkurun ngo bagiye imigambi na Allah jimindi imigambi kandi imigambi ya Allah nigomba gutinda wallahu ghalibun ala amri igihe cyose Allah ni gutinda bagaragu ba Allah bareke baje imigambi no mu buzima busanzwe ahangaha tuhakuramo inyigisho bagaragu ba Allah uwakugira imigambi yo kukugirira nabi uri kumwe na Allah ntacyo baye ماذا فقد من وجد الله وماذا وجد من فقد الله يبوزيكي uri kumwe na Allah yanabonye udafite Allah كن مع الله ويبالنا الله سبحانه وتعالى ikiza kubaho cyose nico Allah yakwandikiye ntawe uzagukanga ntacyo bazagutwara imigambi yo kurara ijoro n'amanywa bagambiriye kuguhemukira Allah ari kumwe nawe Allah ari kumwe nawe bagaragu ba Allah nibwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam imaze guhishurirwa yuko muri iryo joro bari buze kuyica Allah Jibril aramubwira ati la tabit uyu munsi iri joro nturare muri urugo ugende maze intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam itangira gutegura mu buryo bwayo uburyo kiri buze guhunga ikimuka ikava muri icyo gihugu kiri mu buhugu ikajya mu gihugu yumva yuko yatekaniramo kuko abasahaba bayo bari barayitanze muri icyo gihugu intumwa y'Imana yagiye kureba Abu Bakr Siddiq ari kumanywa agenda aramubwira ati Abu Bakr ese hari abantu ufite muri uru rugo arabwira ati ya Rasulullah nta bandi bari mu rugo rwanjye usibye Abdullah ndetse n'umukobwa wanjye Asma bint Abi Bakr aba bombi nibo bari mu rugo rwanjye maze intumwa y'Imana aramubwira ati Allah ntegetse yuko ngomba kwimuka al-an kandi ngomba kwimuka dutangiye none ahangaha nta gusubira inyuma ariko bagaragu ba Allah intumwa y'Imana yafashe Ali ibn Abi Talib imubwira yuko ari uri buze kurara ku gitanda cy'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam intumwa y'Imana imaze gusiga Ali ibn Abi Talib ku gitanda cyayo bwari mu buryo bubiri uburyo bwa mbere kugira ngo ijijisha abantu b'Imaka nibaramuka baje kuyica baze kwibwira ko intumwa y'Imana ikiryamye bakomeze bategerereze hanze ubwo nabwo intumwa y'Imana irabigeze kure mu rugendo mpamvu ya kabiri no kugira ngo intumwa y'Imana isubize indagizo babandi bose bari baje kuyica ariko yari ibikiye umutungo ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم uyunguyu ni intumwa y'Imana yarahishuriwe ibwirwa iti icyiza ntago kingana n'ikibi jya witura neza wakugiriye nabi igihano gikwiriye uguhemukira no kumugirira neza naho iyo umugiriye nabi mwembi muhuje umugambi mwembi muri ku rwego rumwe ugomba kumurenga rero ukanagirira neza nabaguhemukiye bagaragu ba Allah ako kanya Rasul sallallahu alayhi wasallam yatangiye urugendo asanga Abu Bakr yaramwiteguye imyaka n'imyaniko yifuza yuko bakwimuka ariko intumwa y'Imana amubwira iti la'allaka tajidu sahiba
wikwirukanka wenda hari Allah yaguhereza uwo muzajyana mu rugendo. Bagaragu ba Allah, mbere yuko utangira urugendo banza unarebe nawe muzarukorana kugira ngo urugendo rwawe banze kugera ku musozo umeze neza kandi ku rwego rwiza. Ako kanya bagaragu ba Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam nibwo kwitegereza abona Abu Bakri yamaze gutegura rahilatayn, yamaze gutegura ingamiya ebyiri zigomba kubafasha mu rugendo. Ariko bagaragu ba Allah, intumwa y'Imana ishaka nanone umuntu ugomba kuba yayirangira inzira, umuntu usobanukiwe ubizi n'indi ntumwa y'Imana iri buze kwifashisha. Nibwo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yafashe umugabo witwa Abdullah ibn Urayqit arambwira ati wowe ni wowe turi bwishyure utwereke inzira ya Madina, ni hehe twanyura ku buryo batadukurikira. Ntabwo byari bihagije bagaragu ba Allah, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yashatse mukhabarat, yashatse maneko ugomba kujya yihereza amakuru y'umunsi ku munsi kugira ngo intumwa y'Imana ituze itekane, inamenye ku rugendo rwayo rutekanye ku bw'amakuru gukura imaka. Iranje ifata Abdullah ibn Abi Bakr, ifata umwana wa Abu Bakr Siddiq, imushyira hafi aramubwira ngo ni wowe uzajya unzanira amakuru y'abantu b'imaka uko bwiriwe nuko bimeze n'imipango yabo n'imigambi yabo. Si ibyo gusa bagaragu ba Allah, maze Asma binti Abi Bakr, umudamu yari atwite bagaragu ba Allah, afite inda y'amezi 6, intumwa y'Imana yimuhereza inshingano iramubwira ati ni wowe uzajya utugemurira uko buzajya bwira nuko bukeye. Ntabwo ari byo bagaragu ba Allah, intumwa y'Imana yashatse undi mugabo wa kane bagaragu ba Allah, ishaka umugabo witwaga Amir ibn Fuhayr. Akazi ke kara ko kujijisha. Igihe Abdullah ibn Abi Bakr yabaga agiye gutanga amakuru ku ntumwa y'Imana, uyu Amir ibn Fuhayr yarasanzwe ari umushumba, yazanaga amatungo akagenda ayakandagiza hahandi Abdullah yatambutse kugira ngo abantu batazamenyera cyangwa batazamenya aho uyu mugabo yajyaga kandagira arimo aragenda naho yajyaga, ngo babashe kuba bakurikirana Abdullah baze kugira ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaragu ba Allah, baraje ari nijoro baza ku rugo rw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abagabo 11 bagaragu ba Allah, no muri bo harimo Abu Jahli, bahagarara imbere y'umuryango w'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam bategereje yuko bwacya ngo buzuze umugambi wabo. Ariko ubwo bajyaga imigambi na Allah subhanahu wa ta'ala yajyaga imigambi, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Bajya imigambi na Allah jindi imigambi bagaragu ba Allah. Bagaragu ba Allah, muri ako kanya mu gihe Rasul sallallahu alaihi wasallam yari amaze kugenda, bakomeje guhagarara aho ngaho, intumwa y'Imana iza kubatambukamo hagati irimo isoma aya ya Qur'an, aya ya 9 iboneka muri suratu Yasin, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Ngo Allah yashize igikinga mu maso yabo, anashyira igikinga inyuma yabo, maze Allah arabatwikira ntibabasha kuba babona intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana ifata umucanga igende wunega mu mitwe yabo, intumwa y'Imana irinda yambuka. Bakomeza gutegereza, bahengereza bagaragu ba Allah bakabona Rasulullah cyaryamye, kandi uryamye ari Ali ibn Abi Talib. Bagaragu ba Allah, Rasul yaragiye mbere yuko akomeza urugendo abanza kuruhukira gatoya no kugira ngo amenye amakuru yimbitse y'urugendo, aruhukira mu buvumo bagaragu ba Allah, ubuvumo bwitwa Ghari Thawri, ubuvumo bwa Thawr. Ahangaha intumwa y'Imana yahamaze iminsi 3. Ariko bagaragu ba Allah, babagabo baje kwinjira, binjira muri yanzu, bagiye kubona babona urimo ntabwo ari Rasul sallallahu alaihi wasallam, urimo ni Ali ibn Abi Talib. Banje baravuga ati Ali ayna sahibak, umugabo Rasul ari he, Muhammad ari he? Arabwira ati wallahi la adri, ati wallahi ntago nzahanari. Baramufata baramukubita, banje barasohoka baragenda. Ahambere hari mu mutwe wa Abu Jahl, ahambere Abu Jahl yatekerezaga Muhammad yahungira, ahari mu rugo rwa Abu Bakr Siddiq. Aranje ajya mu rugo rwa Abu Bakr Siddiq, asangayo Asma binti Abi Bakr. Aramubaza ati ayna abuki, papa wawe ari hehe? Avuga ati wallahi la adri, ati wallahi ntago mbiza hanari. Aranje amufata aramukubita bagaragu ba Allah, aranje amubaze kumukubita, abo bose bari kuzira ubisilamu bagaragu ba Allah. Aranje arakatagaruka ajya gutangaza itangazo ritoroshye, aje avuga ati mi'atunaqa, dushizeho ingamiya 100, dushizeho ingamiya 100 liman yati bi Muhammadin hayyun aw mayyit, kuwa ari wowe wese watuzanira Muhammad ari muzima cyangwa yapfuye. Wal asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب والتائب من الذنب كمن لا ذنب له.
بسم الله ذي الشأن عظيم السلطان شديد البرهان قوي الأركان ما شاء الله كان أعوذ بالله من كل شيطان إنس وجان والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين بقرق الله كون يغشمر ويتك الله سبحانه وتعالى أما هو نميشة بسبيل من إيمان محمد صلى الله عليه وسلم 100 ناقة dushize hingami ijana liman yati bi Muhammad kuwa rero wese watuzanira Muhammad hayyun aw mayyit ya muzana ari muzima cyangwa se ya muzana yapfuye bagaragwa Allah batangaje intambara idasanzwe 100 naqa ingami ijana ku buzima bw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam no kubwira bashonje ngo mugende mukotane mugende murwane ingamiya zanyu zirahari uwari wese uze kugira amahirwe akatuzanira Muhammad amenye yuko yamaze gutsindira ingamisha nabagaragwa Allah abantu batangiye gushya mu mitwe buri wese ashakisha uwari wese wamufasha buri wese ashakisha hari wose atekereza buri wese atangira gutekereza ngo ni hehe namukura ngo mbashe gutsindira ingamisha ariko bagaragwa Allah nibwo batangiye kwirukanka baza guhura n'umugabo washoboraga kureha akamenya ahantu bagiye bakandagira ahantu abantu bagiye bakandagira atangira kugenda reha ashakisha ibi ni buryo bagaragwa Allah bubaho kandi bushoboka agenda ashakisha aza kugeza Abu Jahali n'abandi bagaragwa Allah abageza ku muryango neza w'ubuvumo avuga ati wallahi ahangaha niho numva abantu batigeze barenga Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ari mu buvumo ari kumwe na Rasul sallallahu alayhi wasallam ubwo babutangira kumwica atangira kwibaza uko biri buze kugenda bagaragwa Allah muri ako kanya nibwo yabwira intumwa y'Imana mubaza ati mabika ya Abu Bakr byagenze bitewe Abu Bakr ko munufite ubwoba arambwira ati ya Rasulullah law nadhara ahaduhum ala qadamayhi la ra'ana la absarana umwe muri baramutsarebye kubirenge bye gusa yahita tubona yewe intumwa y'Imana aramubwira ati ma ra'yuka bithnani thalithahum Allah urabibona gutewe Abu Bakr ababiri uwa gatatu kuri bari Allah subhanahu wa ta'ala الله من القرآن تقول إن لم تنصروه فقد نصره الله الذين كفروا إذ هما في الغار التي نمرمك متيمج غتباري نمغا إيمان صلى الله عليه وسلم ngo muyivuganire mumenye yuko yo ubwayo yabashiye kuba yamurokora ubwo bari babiri bari mu buvumo idh yaqulu li sahibihi la tahzan ubwo mugenzi ubwo ntumwa y'Imana abwiraga Abu Bakr iti la tahzan wigira gahinda inna Allah ma'ana Allah rikumye natwe bagaragwa Allah wigira gahinda ahangaha binyibutsa amagambo meza bagaragwa Allah Imam Shafi rahimahullahu ta'ala yavuze avuga ati ya sahibal hamm innal hamm munfarijun yewe ufite gahinda humura gahinda kawe kari hafi gukemuka Allah al-ya's yaqta ahyanan bi sahibihi agahinda harugo kicanyirako لا تيأسن فإن الكافي الله ويجرى هيندا كوكوتشي مريبوزو جوسني الله سبحانه وتعالى الله يحدث بعد العسر ميسرة الله كوره إبزارا هيندا كبهندو ربجيشيمو لا تجزعن فإن الصانع الله نبيكويه الله نوتشي مريبجو جوسي فإذا بليت فثق بالله وارض به نورا مكوجرا ججوي وزير انجرويتك الله سبحانه وتعالى نجرغوي نبجو الله كجنرا إن الذي يكشف البلوى هو الله kukuche muribibaza kanabikuraho ni Allah subhanahu wa ta'ala Allah wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin ati wallahi haundi wa gutabaru tarubiteka Allah subhanahu wa ta'ala fahasbuka Allah fi kulli lak Allah iringiru witeka ko Allah raguhajije wenyine ya sahibal hamm innal hamma munfariju yawfita gahinda humra gahinda kawe kazashira abshir bil khair fa innal farij Allah ihangane kandi hurani humure ko kuce muri byo bibazo byose no witeka Allah subhanahu wa ta'ala ma ra'yuka bithnani thalithahum Allah bimeze bitababiru wa gatatu kuri bari Allah subhanahu wa ta'ala la tahzan wigira gahinda inna Allah ma'ana Allah rikumye natwe ijambo ryari inkuru nziza bagaragwa Allah aho ngaho ni intumwa y'Imana yaje kwamara iminsi 3 maze iva muri icyo gihugu iva muri ako gace bagaragwa Allah igena na wa mugabo Abdullah ibn Urayqit berekeza mu mujyi wa Madina agenda binjiza mu mayira we yarasobanukiwe maze baza gukurikirwa n'umugabo witwa Suraqa ibn Malik aza gukurikira intumwa y'Imana nyuma yo kumva inkuru y'umugabo wari uturutse runaka aza ari kuvanga ariko mbonye abagabo 3 barimo berekera ahantu runaka Suraqa kibyumva ngo abagabo 3 ahita yumva neza yuko abo ngabo nta bandi uretse ko ari Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari kumwe na Abu Bakr Siddiq akaba ari kumwe na Abdullah ibn Urayqit anje avuga ati oya abo ntago ari babandi turi gushaka ahubwo abo ngabo na abagabo baturutse muri uyu mujyi wa Makka nje nabiboneye barimo barava mu nzu zabo barimo baragenda
ashaka kubajijisha bagaragwa Allah ariko Suraka iri jambo ryamuguye mu matwi yangaga yuko hari uwamutanga kuzana umutwe w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahita yinjira mu rugo rwe afata umupanga bagaragwa Allah afata ingami ifarasi yirukanka anje atangira kwirukanka ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuri cya cyerekezo wa mugabo yaramubwiye aranje agenda gambiriye kujya kwica intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam mu gihe yageraga mu nzira bagaragwa Allah uko rushaho kwirukanka ngo agenda afata intumwa y'Imana niko ingami ifarasi yatangiraga gutebera mu butaka yashaka kwirukanka ikongera igatebera mu butaka akayivana mu butaka kongera kegera imbere nanone bigenda gutyo biza kurangira bagaragwa Allah Suraka abonye yuko byanze bikunze ntago ari ubushake bw'iyi farasi kutagenda ahubwo hari ibanga ryihishe inyuma y'iyi farasi bagaragwa Allah nibwo yavuga ku farasi ahamagara Muhammad ndetse na Abu Bakri araza arabegera abwira ati bimeze bite muri kujya hehe muri kugana he urambwira bati turimo turahunga ariko Suraka najya ngo usezeranye isezerano ese urabibona gute uramutse usubiye inyuma ugasubira aho wavuye kandi ugahisha makuru yuko twatubonye naho watuboneye maze tukazakwambika ikamba ry'umwami wa Fars wa Perse icyo gihe Perse bagaragwa Allah cyari kimwe mu bihugu byari bikomeye muri icyo gihe ndetse cyari igihugu kimeze nka empire kuri icyo gihe cyakiyoboye ibindi bihugu Suraka kibyumva avuga ati ibyaye byose uyu mugabo urimo uravuga gutya ntago ari umugabo usanzwe reka subireyo aje abwira intumwa y'Imana ati humure iri ni ibanga riri hagati yanjye nawe nta none ndibuze kubwira icyerekezo werekejemo asubira inyuma bagaragwa Allah Suraka asubira inyuma muri Maka ntiyagira uwo yahishurira ibanga ntiyagira uwo yamenera ibanga akomeza kuribana ku mutima kera kaba yaza kuzaba umuislamu maze mu gihe cy'ingoma ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nibwo Suraka yaje kuza kwinjira mu gisirikare yinjira n'abasahaba bagiye kurwana urugamba rwo kurwanya Perse aba Perse maze bagaragwa Allah baza gutsinda urugamba Umar ibn al-Khattab ahitavuga ati aina Suraka ibn Malik Suraka ari hehe mwene Malik Suraka aravuga ati ana ya amira al-mu'minin ndi hano yewe umuyobozi w'abemeramana maze afata ikamba ryari intumwa y'Imana yaramusezanyije mu myaka yatambutse ararimwambika arambwira ati dore ngiri isezerano intumwa y'Imana yagusezanyije uraribonye bagaragwa Allah intumwa y'Imana yaje kwinjira Madina ariko mbere ko yinjira Madina yabanje kunyura Quba ihoba ku musigiti ibona kuzinjira mu gihugu cya Madina abasahaba bari bayitegereje bari benshi bagaragwa Allah Mus'ab ibn Umayr yarakoze akazi gadasanzwe n'abandi basahaba batandukanye bamufashije ndetse icyo gihe hari harinjiye ba Sa'd ibn Mu'adh n'abandi basahaba bo muri Ansari bari baramaze gutora shahada abo bose biyemeza gushyigikira intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam mu byibanze intumwa y'Imana yakoze ndavuga mu bitatu gusa bagaragwa Allah bitewe no gutanguranwa n'iminota icyambere intumwa y'Imana yakoze mbere na mbere yuko ikora ku bindi byose akha bayna al-muhajirin wal ansar yabanje kuba kubumwe hagati ya muhajirin na ansar ntushobora kuyobora abantu batatanye bagaragwa Allah ntushobora kuyobora abantu badahuje imyumvire intumwa y'Imana yabanje kunga ubumwe hagati yabo n'ubuvandimwe hagati yabo maze igenda ihuza abasahaba babiri batatu bagenda babafasha kuba batabara bagenzi babo abo ngabo nibo bakundaga babandi bimukira bavaga iyo kure bakava imahanga bakifuza kuba babakira mu ngo zabo rimwe na rimwe bagaragwa Allah bagabanya imirima abandi bagabana abagore abandi bagabana imitungo ariko bagaragwa Allah bagambiriye kugira ngo bagenzi babo baje babagana babashe kugira ituze walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun Allah batakami Qur'an agaragaza yuko bari batuye Madina bakundaga kwakira abashitsi babaga babaganye batutse mu gihugu cya Makka kabone nubwo nabo bwabo babaga bafite ibitabahagije ariko bakagerageza kuba basukura imitima yabo bagaragwa Allah birinda ubugugu basanya n'abagenzi babo duke bari bafite aya ziramanuka nyinshi bagaragwa Allah zishe gushyigikira abasahaba rwari urugendo rutoroshye ariko bagaragwa Allah icyakabiri intumwa y'Imana yakoze bina masjidin nabawi kwari ukubaka noneho abayisilamu bazajya bahurira yubaka umusigiti w'i Madina uyu musigiti n'uyu munsi bagaragwa Allah muzi neza yuko ari umwe mu birango by'Ubuislamu ari umwe mu misigiti ifite amateka akomeye cyane icya gatatu nanone intumwa y'Imana yasorejeho mu gukora navuga muri khutba yacu uyu munsi bina isuq al-munakha intumwa y'Imana yubatse isoko abakene bazajya baza guhahiramo n'ababandi batishoboye bakaza guhahiramo riba isoko rikomeye n'uyu munsi bagaragwa Allah ahari isoko bahahinduye ibitaro ariko ibyo bitaro kwivuza n'ubuntu bagaragwa Allah ibiragaragaza yuko ibikorwa bagaragwa Allah byakomeje kubungwabungwa n'uyu munsi khutba yacu iratwigisha ibintu byinshi bagaragwa Allah icyambere iri dini turimo mu munyenga iri dini dushwaniramo dupfa ubusa hari abandi bapfuye ukuri bagaragwa Allah biyemeza no gutotezwa ku bwaryo nujya ubona ibintu nk'ibi ngibi ukabona abayisilamu turashwana ku tuntu tudafite uburemere turapfa utuntu duto
tujye twibuka yuko ibyo turimo turakora hari abandi babimeneye amaraso, tubiha agaciro, tubiha uburemere. Abasahaba barapfuye ku bwacu, batakaza imitungo yabo ku bwacu, batatana n'imiryango yabo ku bwacu. Uyu munsi turimo turabikinira mu bagaragu ba Allah, ni igihe cyacu cyo kugira ngo tubibungabunge kandi tunabihereza uburemere kugira ngo n'abuzukuru bacu bazasanga idini ry'itekanye. Icya kabiri, bagaragu ba Allah, agaciro k'umutekano. Nanone intumwa y'Imana ntabwo yavuye Makka kubera ko yabishakaga, n'amagambo yayo bagaragu ba Allah irimo irasezera Makka, iravuze ati wallahi, intumwa y'Imana yarahindukiye, irimo irarengarenga, irimo ibona ivuye Makka, irimo irigira mu gihugu itazi, igihugu cy'abanyamahanga, ihindukiye ireba iwabo, iranje ivuga amagambo akurikira, avuga ati wallahi innaki ahabbul biladi ilayya, ngo yewe Makka, wallahi uri igihugu nkunda, urabizi yuko ngukunda. ولولا قومك أخرجوني منك ما خرجت منها أبدا, ngo niyo abantu bawe bataza kukunsohoramo ntago nari gusohokamo na rimwe. Aka ni agaciro k'umutekano bagaragu ba Allah. Ni inshingano zanjye n'izawe gukomeza kubungabunga umutekano w'igihugu, umutekano w'aho utuye. Intumwa y'Imana iravuga iti uzaramuka byose mu gitondo agasanga muafa fi jasadihi, afite ubuzima buzira umuze, aminan fi sirbihi, aratekanye mu gace atuyemo, lahu quta yawmihi, afite iposho ryo kurya ku munsi. Ibi bintu uko ari bitatu, intumwa y'Imana avuga ngo ni nkaho isi yose iba yamwitakiye bagaragu ba Allah. Umuntu utunze ibi bintu bitatu, arabyuka mu gitondo akumva alhamdulillah, mu buzima akabaraga karimo, urafata akaboko kakumva ko ari akaboko. Hari abandi babyutse bagasanga kabaye paralize, icyatandukanyije ukuboko kwawe no kwa mugenzi wawe wallahi no bushake bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wenda hari byababayeho nawe byari kukubaho, ariko Allah yakurinze, urumva uri muzima, alhamdulillah. Cya kabiri, aminan fi sirbihi, uratekanya aho utuye, shimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hari abandi babaye bambona bucya bakavuga ati mbari ewana mbari ubuke, aribwo buzima bwabo, igihugu cyacu cyabinyuzemo. Ibi ni agaciro k'igihugu cyacu n'umutekano wacyo. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu gutekana kose yagize yakugiriye Madina, kuko yabonye abahungangira bamanza kubaza gufatanya, bashyira hamwe, birengagiza ibyo bapfa, bare ibyo bahurijeho. Icya gatatu bagaragu ba Allah, ufite icyo kurya cya buri munsi. Uyu munsi ufite icyizere yuko uri buze kurya, alhamdulillah. Wowe n'umwami nta hantu mutandukaniye, wowe n'umwami nta hantu mutandukaniye. Izi ni inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaragu ba Allah, ikindi twigamo nuko twese tugomba kuba intwari ryo kurwanirira idini. Twishaka gukinisha idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ngo turizanemo amarangamutima, turizanemo icyene wabo, turizanemo ngewe kanaka niko ntago mwumva. Reba umva idini wikumva kanaka, uzakubwira ngo Allah yaravuze, intumwa y'Imana yaravuze, ibindi byose shyira ku ruhande. Ibi nibyo byatumye ubumwe bw'abasahaba bubaho. Abari abimukira, abari bagature, birengagiza buri kimwe cyose, ntihagire ureba mugenzi we ngo amubone mu shuri y'ubunyamahanga, ahubwo bashyira hamwe bubaka igihugu cyabo. Uyu munsi Madina ni mu gihugu gituje kandi gitekanye ku rwego rw'isi. Habayeho ubufatanye bw'abasahaba, imyumvire barayihuza, bahuza intego. Uyu munsi bagaragu ba Allah, kujya gusura kiriya gihugu no kugisura uzi neza kugiye gutekana. Icyanyuma nasorezaho bagaragu ba Allah, iqisa nanone iratwibutsa yuko ni ngombwa yuko bamwe muri twebwe tuba ibitambo bya bagenzi bacu. Hatabayeho tadhiya, hatabayeho kwitanga no kwemera yuko waba igitambo cya bagenzi bawe, menya yuko idini ryawe riracyacagase. Emera kuba igitambo kubw'idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Abasahaba Allah batigiza abataka, uyu munsi tubavuga buri munsi, barapfuye ko babarwanyaga nta nubwo tubazi. Tuzi ba bandi bishwe, tuzi ba bandi bahohotewe, tuzi ba bandi bakutotejwe, tuzi ba bandi bimuwe mu byabo. Amateka ntago yigeze abibagirwa mu gihe ba bandi babibakoreraga, nta numwe tuzi mu mazina yabo. Hari ubwo abantu bagira ngo ubuzima bwabo burarangiye, ahubwo ari bwo ubuzima bwabo butangiye. Imyaka 1400 turimo turavuga amateka y'abasahaba, nyamara babatoteje, ababakubise, ababishe, bari bazi ko birangiye, binarangirira aho ngaho, ariko ubuzima bwabo nibwo bwari butangiye. Uyu munsi bavuga Abu Hurayra, tukavuga radiyallahu anhu, tukavuga Bilal bin Rabah, tukavuga radiyallahu anhu, ariko wakubaza Umayya bin Khalaf watoteje Abu Hurayra, watoteje Bilal bin Rabah, nta numwe muzi bagaragu ba Allah. Kubaho kurambye no bwitange. Niba ushaka kuramba, niba ushaka gusiga amateka mazima, yemeza kwitangira bagenzi bawe. Ejo nunamuka unapfuye, abantu bazasigire bafite inkuru nziza yo kuba bakuvugaho. ألا وصلوا على أكرم الرسول فقد أمرنا بذلك ذو الجلال والإكرام، فقال مخبرا ومخاطبا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين الأئمة الحنفاء منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك وأعداء الدين. اللهم آمن أوطاننا، اللهم آمن أوطاننا، اللهم آمن أوطاننا وجميع بلدان المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اصرف عنا بما شئت كيف شئت إنك لا ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا بما شئت وكيف شئت إنك لا ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا بما شئت وكيف شئت إنك لا ما تشاء قدير. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله